Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Turacyaganira rero mu kuri, ukuri kuzaduha kwigenga, ukuri tugomba guhagararamo. Uku kuri rero turakomeza tuganira n'umugabo witwa Samsoni. Nakuganiriye ku bagabo bo muri Bibiliya, kandi abagabo bafite akamaro gakomeye cyane. No kuvuga ngo nta muntu n'umwe Bibiliya ivuga udafite akamaro, ariko hari abantu twagiye duhura mu kigeragezo nahuye nacyo bakanganiriza nkumva bamfitiye akamaro. Umugabo witwa Samsoni nawe hari ikintu namwigiyeho gikomeye cyane. Samsoni namwigiyeho kuba inyaryenge, ariko kandi nkaza kubona ko kwa kundi avuga ngo urugiye kera ruhinyuza intwari, rwamugiyeho kera. Samsoni arashyira aratsindwa, ariko hari ukuntu yabaye inyaryenge. Samsoni rero yari afite imbaraga zikomeye, ariko noneho bamwoherezaho umugore witwaga Delila. Delila rero yazaga kwa Samsoni agashaka kumugusha, ariko Samsoni agerageza kuba umunyabwenge, ntamubwire ibanga rye. Impamvu yari muhishaga nuko Delila yashakaga kugira ngo namara kurimenya ahereho yica Samsoni. Vuga ngo Delila yazaga mu kinyoma. Rwa rukundo rw'ikinyoma rero nirwo abantu benshi bajya bitwaza. Reka twumve rero Samsoni na Delila. Samsoni arongora umukobwa w'umufilisiti. Tuhasome kugira ngo wumve icyo Samsoni yari cyo, kuko muri ibyo bihe ngewe nagiye mpura n'abagabo bagiye bahura n'akaga gakomeye mu isi. Samsoni nawe namubonyemo. Umunsi umwe Samsoni aramanuka ajya i Timuna, abenguka umukobwa wo mu bafilisiti. Nuko atashye abibwira se na nyina ati, i Timuna nahabengutse umukobwa wo mu bafilisiti, none nimujye kumunsabira ambere umugore. Ababyeyi be baramusubiza bati, wabuze umugore mu bakobwa bene wanyu no mu muryango wacu kugira ngo ube wajya gushaka umugore muri ziriya ntagemwe z'abafilisiti? Ariko ubwo hagati aho hari urugamba rukomeye hagati y'abafilisiti n'abayisiraheli. Imana rero yavukishije Samsoni kugira ngo ikize umuryango wa Isiraheli. Reka tuhasome mu Bacamanza umutwe wa 13. Abayisiraheli bongera gukora ibidatunganiye Uhoraho, nuko Uhoraho abagabiza abafilisiti mu gihe cy'imyaka 40. Mu karere ka Soreya hakaba umugabo wo mu muryango wa Dani akitwa Manowa. Umugore we yari ingumba, nta kana yari yarigeze. Umumarayika w'Uhoraho abonekera uwo mugore, maze aramubwira ati, nzi neza ko uri ingumba ukaba utarigeze akana, ariko noneho ugiye gusama ukazabyara umuhungu. Haleluya! Imana ijya ibikora rero. Irakuzi muvandimwe, niba uri n'ingumba ukaba uvuga uti ngewe ntabwo nigeze akana, umva, iyabikoreye Sari, yabikoreye abandi bose, ikabibikoreye n'uyu nguyu nyina wa Samsoni, ntabwo izananirwa nawe kuguha muvandimwe. Guhera ubu wirinde kunywa divayi cyangwa n'ikindi kinyobwa gisindisha, kandi ntuzarye ikiribwa icyo ari cyo cyose cyahumanye, kuko ugiye gusama inda maze ukabyara umuhungu. Urwembe ntiruzamugere ku mutwe, kuko uwo muhungu azegurirwa Imana akiri mu nda ya nyina, kandi akaba ari we uzatangira kugobotora Isiraheli mu biganza by'abafilisiti. Uramwumvise Samsoni rero. Samsoni rero aravutse. Amaze kuvuka, Samsoni abenguka umugore wo mu bafilisiti rero. Samsoni amanuka i Timuna. Ageze ku mizabibu y'i Timuna ahura n'icyana cy'intare kiza kimutontomera. Umwuka w'Uhoraho umwinjiramo. Ako kanya Samsoni utari ufite intwaro mu ntoki ashwanyuza ya ntare, ayitanyuramo ibisate bibiri nk'uko batanyura umwana w'ihene, ariko ntiyabwira ababyeyi be ibyo yakoze. Hanyuma amanuka ajya i Timuna aganira n'uwo mukobwa, maze yumva aranyuzwe. Nyuma y'iminsi mike Samsoni asubira i Timuna agiye kuzana umugore we. Ageze mu nzira
abanza kunyura hahandi ngo arebe intumbi ya ya ntare, asanga mu gikanka cyayo harimo irumbo ry'inzuki n'ubuki. Ahakuramo ubuki, guhakura ni ugukura ubuki mu mutiba, ahakuramo ubuki mu kiganza, agenda aburya inzira yose. Ageze iwabo, ahaho ababyeyi be nabo bararya, ariko ntiyababwira ko ubwo buki yabuhakuye mu gikanka cya ya ntare. Samsoni asakuza n'abafilisiti rero, ubwo hanyuma se aramanuka ajya iw'umukazana we, nuko Samsoni ahakorera ibirori by'ubukwe nk'uko abasore bose babigenzaga. Abafilisiti bakimara kumubona, bitoranyamo abasore 30 bo kugumana nawe. Samsoni arababwira ati, ngiye kubaha igisakuzo, nimuramuka mukishe muri iyi minsi 7 y'ubukwe, mukabona icyo gisobanuro, nzabaha amakanzu 30 n'imyambaro 30 yo guhinduranya. Ariko nimuramuka mutakishe, nimwe muzabimpa ayo makanzu 30 nyine n'imyambaro 30 yo guhinduranya. Nuko baramusubiza bati, tubwire igisakuzo cyawe turakumva. Samsoni araterura ati, mu kiryana havuyemo ikiribwa, naho mu kinyamakare havamo ikiryohereye. Mu minsi 3 yose abo basore bari batarashobora kubona igisobanuro cy'icyo gisakuzo. Nuko ku munsi wa 4 babwira Samsoni bati, shukashuka umugabo wawe. Babwira muka Samsoni bati, shukashuka umugabo wawe kugira ngo adusobanurire iki gisakuzo, niba wanze turagutwika hamwe n'inzu ya so. Mwaba se mwaradutumiriye kutwambura? Muka Samsoni ajya kumuganyira agira ati, uranyanga gusa nta kindi, ntabwo nkunda. Cya gisakuzo wasakuje abasore bo mu muryango wanjye, ntabwo wambwiye icyo gisobanura. Samsoni aramusubiza ati, nta nubwo nigeze ngisobanurira ababyeyi banjye, none ni wowe nagisobanurira. Umugore we akomeza kumuganyira mu minsi 7 yose. Ibirori by'ubukwe byamaze. Ku munsi wa 7 Samsoni amusobanura cya gisakuzo, kuko yari amaze kumurembya. Maze umugore ajya kubwira ba basore bo mu muryango we icyo gisakuzo gisobanura. Nuko ku munsi wa 7 mbere y'uko izuba rirenga, abatuye umujyi babwira Samsoni bati, niki cyaryohera kuruta ubuki? Niki kandi cyagira amakare kuruta intare? Samsoni arabasubiza ati, iyo mutajya guhingisha inyana yanjye, nimwari gushobora kwica igisakuzo cyanjye. Nuko umwuka w'Uhoraho winjira muri Samsoni, aramanuka ajya i Shikeloni, yica abantu 30 mu baturage baho, abacuza imyambaro, maze ayiha abari basobanuye cya gisakuzo. Uko yakarakaye yisubirira kwa se, naho umugore we bamushingira umuhungu w'inshuti ya Samsoni wari waramuherekeje, agoma iruhande rwe muri iyo minsi yose y'ibirori. Samsoni ubwo aratangiye. Samsoni rero yihorera. Hashize iminsi mike mu gihe cy'isarura, Samsoni ajya gusura umugore we, ajyana umwana w'ihene, maze aravuga ati, ndashaka kwinjira uw'umugore wanjye mu cyumba aryamamo. Ariko sebukwe amubuza kwinjira, ahubwo abwira Samsoni ati, mu by'ukuri nibwiye ko wagiriye umugore wawe inzika, maze mushingira umuhungu w'inshuti yawe. Ariko se murumuna we w'umuhererezi ntiyagushobokera kuruta mukuru we? Noneho rero mujyane umushyire mu cyimbo cya mukuru we. Samsoni aramusubiza ati, ubu noneho ninde uzandenganyiriza ikibi ngiye gukorera abafilisiti? Samsoni aragenda, afata ingunzu 300, ashaka amafumba, maze ingunzu 2 akazihambiranya imirizo, agashyira ifumba hagati y'iyo mirizo yombi,
hanyuma akongeza ya mafumba, maze ingunzu azirekurira mu mirima y'ingano y'Abafilisiti, atwika imiba y'ingano ndetse n'izitarageswa, atwika imizabibu n'imizeti. Abafilisiti barabaza bati, ninde wakoze ibi? Barasubiza bati, ni Samsoni, umukwe w'umugabo witwa Timuna, akaba yabikoreye ko uwo mugabo yamunyaze umugore we maze akamushyingira umuhungu w'inshuti ye. Abafilisiti bahera ko barazamuka, wa mugore bamutwikana na se. Samsoni arababwira ati, ubwo mubigenje mutyo nzaruhuka ari uko maze kwihorera. Nuko arabatera maze abicamo benshi cyane, hanyuma arazamuka ajya kwibera mu buvumo bwari mu rutare Iyatimu. Abafilisiti barazamuka baca ingando muri Yuda, badendeza mu karere ka Lehi. Bene Yuda barababaza bati, ni mpamvu ki muzamutse mukaza kudutera? Abafilisiti barasubiza bati, twazamuwe no kuboha Samsoni kugira ngo tumugenze uko yatugize. Nuko bene Yuda 5,000 baramanuka bajya mu buvumo bwari Etamu, babaza Samsoni bati, ntabwo uzi ko dutegetswe n'Abafilisiti? Ibyo wadukoreye ni ibiki? Arabasubiza ati, uko bangenjeje nanjye niko nabagize. Baramubwira bati, tuzanywe no kukuboha kugira ngo tukwegurire Abafilisiti. Samsoni arababwira ati, nimundahire ko mwebwe ubwanyu muzanyica. Baramusubiza batoya, turashaka gusa kukuboha maze tukakwegurira Abafilisiti, ariko ntabwo dushaka kukwica. Nuko bamubohesha imigozi 2 mishya, maze baramuzamukana bamukuye mu rutare. Ngo bagere bugufi ya Lehi, Abafilisiti barabasanganira basakabaka, ariko umwuka w'Uhoraho umwinjiramo. Imigozi yari imuboshye amaboko ihinduka nk'utudodo tw'ihariri byashongeshejwe n'umuriro, ingoyi ziboha ku maboko ye. Hanyuma arabukwa urwasaya rw'indogobe rukiri rubisi, arambura ukuboko ararufata maze arwicisha abantu 1,000. Samsoni aravuga ati, nafashe urwasaya rw'indogobe maze ndabarundanya, nicishije urwasaya rw'indogobe abantu 1,000. Amaze kuvuga ibyo, rwa rwasaya arujugunya kure ye. Aho hantu bahise bahita Rama Lehi, ari byo kuvuga umusozi w'urwasaya. Kubera ko Samsoni yari afite inyota, atakambira Uhoraho agira ati, ni wowe umugaragu wawe akesha uku gutsinda gukomeye. None ubu ngiye kwicwa n'inyota, maze ngwe mu biganza bya ziriya ntagenywe. Nuko Imana ifukura iriba i Lehi, maze havubukamo isoko. Samsoni ahera ko aranywa, agarura ubuyanja, kandi yongera kugira imbaraga. Niyo mpamvu iyo soko bayise Eyinikore, ari byo kuvuga isoko y'uwatakambye. Na n'ubu iracyari aho i Lehi. Samsoni amara imyaka 20 ari umucamanza muri Isiraheli mu gihe cy'Abafilisiti. Samsoni rero yaje kugeraho bamwoherezaho umugore witwa Delila kugira ngo amumeneshe ibanga ko Samsoni yari yarabazengereje. Delila araza mwisirimbaho pe. Delila araza agambanira Samsoni, aragerageza akabwira Samsoni ati, mbwira ibanga ryawe. Samsoni ati, sinshobora kuri kubwira. Nuko yamubwira ati, niri. Delila akaba arirukansa akaribwira bene wabo bagerageza kumufata bakurikije ryabanga, bagasanga reka da Samsoni ntapfa. Ubwo rero ukuri kurimo nukuhe? Nukuvuga ngo tugomba kuba inyaryenge mu birura. Igihe cyose Samsoni atari yakavuza ibanga rye, yari yabaye inyaryenge. Igihe cyose Delila yirukaga kuri Samsoni, yari mu kinyoma. Yashakaga kumwica ariko agendeye ku kintu cyitwa uburyarya. Uburyarya rero burya ni ikinyoma. Nta mbyari yigira ukuri, ntabwo bishoboka. Ntabwo wambwira ukuntu ukuri kwajyana n'uburyarya, ntabwo byakunda. Hari ibintu bitajyana. Ukuri ni kujyana n'uburyarya.
Delila rero yihase Samsoni kugeza ubwo Samsoni amubwiye ibanga, nuko Delila ararivuga, nuko abafilisiti bafata Samsoni baramwica. Uko babyifuzaga biraba. Ariko ngewe nakubwiraga mbere yuko Delila akomeza kwihambira kuri Samsoni, Samsoni yamuhishe ibanga. Muvandimwe nkunda, birashoboka cyane ko ari umuntu kwisirisimbyeho ashaka ibanga ryawe. Avuga ati ariko uyu muntu ubu bwiza harya, uyu muntu izi mbaraga harya, uyu muntu bitebye. Nawe rero ugaseka cyane, ukamera nka cya gikona kibagiwe kikasama kandi cyari gifatishije umunwa wacyo. Cyasamye rero wa munopfu w'umutari uragwa, nuko bakamirasama irigendera. Delila nawe yamaze gusama arigendera, yamaze gusama ryabanga rya Samsoni, aragenda riha abafilisiti. Abafilisiti baraza bica Samsoni, nawe yarabishe koko, ariko kandi Delila yari yabirangije. Samsoni rero twahuye gute? Samsoni naje gusanga ko iyo utakambiye Imana ikugirira neza. Ririya riba Imana yarifukuye kubera gutakamba kwa Samsoni. Samsoni yararwanye, Samsoni akomera ku Mana ye, ariko Samsoni ageze ahantu biramuyobeye. Aravuga ati Nyagasani wampaye imbaraga nica abadayimoni ndabica koko, ababi ndabarangiza, ariko nishwe n'inyota nanjye. Haleluya. Hari igihe rero muvandimwe wanjye nkunda, ku rugamba ujya uhura n'akaga gakomeye, ugahura n'inyota, haleluya, ugahura n'icyaka, nuko icyaka kikakugira nabi. Ariko iyo ubwiye Imana uti Mana nishwe n'inyota, Mana nishwe n'inzara, Imana yumwijira gutabara. Nubwo waba uri umukozi w'Imana ukomeye ute, naho waba ufite imbaraga z'Imana zimeze gute, ntibibuza yuko nawe uba uri umuntu. Nicyo Samsoni avuga. Aho ngaho rero ngewe nahuye na Samsoni nari ndimo kurira cyane. Reka nkubwire muri cya kigeragezo ukuntu nari ndimo kurira, ndi kuvuga ni Mana, iyo nza kuba naragukoreye uko bikwiye koko, nawe ugashima ko nakoze koko, wari kunyanika ahangaha. Imana imarira jambo ryo mu bacamanza rya Samsoni, ni kore. Arangije arambwira tumva rero, naho waba uri umunyembaraga, naho waba usenga Imana bigakunda, naho wakwica abantu 1000, ahubwo no kuvuga ngo abanyamahanga, ko abafilisiti bari bamereye n'abayisiraheli. Imana rero yavukishije Samsoni kugira ngo itabare abayisiraheli. Ariko kandi nubwo Samsoni yavutse aje ari igitangaza, ntago byamubujije nawe kugira intege nkeya, ndetse agira inyota, agera n'atakambira Imana byamuyobeye. Haleluya. Arambwira rero Samsoni icyo gihe, arambwira ati rero naho waba warakoreye Imana ufite imbaraga z'Imana, naho waba waravuzweho mbere y'uko uvuka, naho Imana yaba yaragushyizeho ibimenyetso bimeze gute, igihe uri umuntu uba uri umuntu, kandi igihe ucyambaye umubiri w'umuntu uba uri umunyantege nkeya. Ni ukuvuga rero ngo gusonza birashoboka, kugira inyota birashoboka, kunyagirwa ugashishiza birashoboka, ariko ntuzigere utekereza ko Imana ibiri kure yawe. Haleluya. Nicyo ngicyo rero, nicyo ngicyo nshaka kukubwira. Ariko kandi Samsoni nubwo ntamubonye nk'umuntu imbere yanjye, iri jambo ryaranyigishije. Haleluya. Iri jambo ryarambwiye, rimbwira ukuntu umuntu agomba kwitwara imbere y'ikigeragezo nk'icyo ngicyo. Samsoni rero atwigishije kuba inyaryenge mu birura. Ntabwo ukuri kose tugiye kukuvuga, kuko hari uko tuzibikaho, ari ibanga ry'umutsindo wacu. Haleluya. Ari ibanga ry'umutsindo wanjye, ntabwo nemerewe kujya kurimenera abanyamahanga, kuko nindi bamenera biragenda bite, abanyamahanga baranyica. Haleluya. Nawe rero hari ibanga ugomba kwibizirikaho muvandimwe, ukavuga uti iri ni ibanga ryanjye, iri ni ibanga ryo gucungurwa kwanjye. Haleluya. Ukaba inyaryenge mu birura. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo tube inyaryenge mu birura. Kuba inyaryenge rero ni ibyo ngibyo, kumenya uko ugomba guhamya ukwemera kwawe, kandi n'ibanga ryawe ukarikomeraho, ukamenya yuko hari Imana yawe, ukamenya ko hari icyo Imana yavuganye nawe, ukamenya ko hari icyo Imana yagukoreye, ukamenya ko hari icyo Imana yagusezeranyije, maze ukakigira ibanga. Kubera yuko nujya kukivuga, Delila ari bugitware, agitwarire ba bandi bakurwanya, bakugirire nabi, bakwice.
kandi nibamara kukwica rya jambo ry'Imana riraba ripfuye muri wowe. Kandi wibuke yuko Samsoni amaze kumena ryabanga, Samsoni amaze kurimena, Delila yaragiye ararivuga, Samsoni baramuboha nuko baramwica. Ariko nubwo bamwishe bwose nawe yisasiye abandi. Ariko umugambi w'Imana urumva ntabwo wakomeje, kubera ko Samsoni ni ukuvuga ngo yihutishije igihe cyari gikwiriye. Ni ukuvuga rero ngo Samsoni yagira imbaraga zo guceceka, yari gukora umurimo kugeza ku iherezo. Ntabwo rero twashidikanya kuvuga ko Samsoni atagejeje umurimo ku iherezo, kubera ko yihutishije igihe akavuga icyo atagombaga kuvuga, akavuga mu gihe atagombaga kuvuga. None rero muvandimwe wanjye nkunda, ikintu Samsoni atwigisha cyane ni ukuba inyaryenge mu birura. Yaragerageje kuko Delila yamwihambiriyeho pe. Delila mwisisimba, urumva uwa mbere ni umugore we. Samsoni aramurongoye, aramukunze, umugore arangije ajya kumumenesha ibanga. Samsoni amaze kurimena, urumva ko bigenze, arahombye. Bibaye ngombwa ko ajya kwica abantu kugira ngo abone uko ahigura igisakuzo yatanze. Ariko aravuga ati ndakubonye, ubwo birarangiye, mbese isomo ndaribonye, ntabwo nzongera kugira icyo nkubwira wa mugore wewe, namaze kukubona. Arangije rero baza kumwoherezaho undi mugore witwa Delila. Ntabwo ari umugore we, ahubwo ni uwundi waje noneho aje kumuneka. Samsoni rero reka dusome Delila agambanira Samsoni. Nuko ibyo birangiye, Samsoni abenguka umugore witwa Delila, wari utuye aherekera ku kibaya cya Soreki. Abatware b'Abafilisiti barazamuka bajya kubonana n'uwo mugore, baramubwira bati umushukashuke maze umenye aho akomora ziriya mbaraga zidasanzwe, kandi umenye n'ukuntu twashobora kumufata tukamuboha tukamucogoza. Tuzaguha buri muntu muri twe amasikeli 1,100 ya feza. Delila abwira Samsoni ati ndagusabye ngo umbwire aho izo mbaraga zawe zidasanzwe zikomoka, n'ukuntu wabohwa kugira ngo ucogore. Samsoni aramusubiza ati bambohesheje injishi ndwi z'umuheto zikiri nshya kandi zitigeze zanikwa, nacogora maze nkamera nk'abandi bantu. Abatware b'Abafilisiti bazanira Delila injishi ndwi zikiri nshya kandi zitigeze zanikwa, arazimubohesha. Umva ko Delila yaje, Samsoni yaramubengutse. Samsoni mbese ni nkaho yitwa ngo afite umugore, yabengutse. Ariko umva uwo mugore ibyo amubereyemo. Uwo mugore yari yahisha abantu mu cyumba cye, atera hejuru ati urapfuye Samsoni we, Abafilisiti baragufashe. Nuko Samsoni acagaguza za njishi nkaho zabaye urudodo rushongeshejwe n'umuriro, ariko ntibashobora guhishura aho akura imbaraga ze. Delila niko kubwira Samsoni ati wansuzuguye kandi urambeshya, none rero ndakwinginze ngo umishurire ukuntu ushobora kuboha. Samsoni aramusubiza ati mboheshejwe imigozi mishya itigeze gukoreshwa, nacogora maze nkamera nk'abandi bantu. Delila afata imigozi mishya aramuboha, hanyuma atera hejuru ati urapfuye Samsoni we, Abafilisiti baragufashe. Uwo mugore yari yahisha abantu mu cyumba cye, ariko Samsoni acagagura ya migozi yari imuboshye amaboko ye nkaho yabaye urudodo. Delila abwira Samsoni ati kugeza ubu waransuzuguye kandi urambeshya, ndakwinginze ngo umishurire ukuntu ushobora kubohwa. Samsoni aramubwira ati ubohanyije amapfundo 7 n'umusatsi wanjye, ukayazirika ku mushumi w'umwenda, maze ukabifatisha urusokozo rw'umuboshyi w'imyenda, bityo nacogora nkamera nk'abandi bantu. Uwo mugore aramubikira,
amaze gusinzira abohanya amapfundo 7 y'umusatsi ayazirikana ku mushumi w'umwenda abifashisha urusokozo maze atera hejuru ati rapfuye Samsoni we abafilisiti baragufashe. Ahera ko arakanguka ashikuza rwa rusokozo amapfundo y'umusatsi n'umushumi w'umwenda. Dalila aramubwira ati ushobora kuvuga ute ngo ndagukunda kandi utanyizera? Dore ubu bibaye inshuro 3 zose umbeshya kandi nturampishurira impamvu zatuma imbaraga zawe zingana zityo. Buri munsi Dalila agakomeza kumuhata amusubiriza mu magambo amwe. Bigeze aho Samsoni arananirwa byo gupfa ntiyaba agishoboye kwihangana. Nukuvuga rero ngo nubwo turi kubisoma gutya wagira ngo ni ibintu byagendaga bikurikirana, ahubwo ni ibintu byagiye bifata igihe. Dalila akagira igihe cyo kumusinziriza, akagira igihe cyo kumuboha, yarangiza akazabona ko yamubeshye. Samsoni rero ageze aho arananirwa, nuko amuhishura amabanga yose agira ati nta rwembe rwigeze ku mutwe wanjye kuko neguriwe Imana kuva nkiri mu nda ya mama. Iyo njya kogoshwa imbaraga zanjye zajyaga kumvamo maze ngacogora nkamera nk'abandi bantu. Dalila abonye ko amuhishuriye amabanga ye yose atuma ku bafilisiti ababwira ati noneho nimuzamuke kuko yamishuriye amabanga ye yose. Abatware b'abafilisiti barazamuka baziwe bacigatiye za feza bari bamusezeranyije. Nuko Dalila abikira Samsoni ku bibero bye ahamagara umuntu yogosha amapfundo 7 y'umusatsi we amaze atangira gucika intege n'imbaraga ze zimuvamo. Dalila amubwira ati urapfuye Samsoni we abafilisiti baragufashe. Samsoni akanguka yibwira ati birangendekera nk'uko bisanzwe maze mbakire. Ariko ntiyarazi ko Uhoraho yamwitaruye. Abafilisiti baramufata bamunogoramwo amaso baramumanukana n'igaza bamubohesha imikwege y'umuringa maze bamushyira mu nzu y'imbohe bamutegeka kujya asya ingano. Ariko bamaze kumwogosha imisatsi yo ku mutwe we yongera kumera. Dukomeze rero dusome inkuru duse naho tuyirangiza. Samsoni yihorera maze nawe agapfa. Nuko abatware b'abafilisiti barakorana kugira ngo bature ibitambo Dagoni ikigirwamana cyabo no kugira ngo bakore umunsi mukuru. Baravuga bati Imana yacu yatweguriye Samsoni umwanzi w'abafilisiti. Rubanda ngo barabukwe Samsoni batera hejuru bashimira Imana yabo bagira bati Imana yacu yatweguriye umwanzi wacu uwarimburaga igihugu cyacu akatwicira abantu batabarika. Nuko kubera ko bari banezerewe bakavuga bati nimuhamagare Samsoni maze tumwishimeho. Bajya gushaka Samsoni mu nzu y'imbohe bamushyira imbere yabo kugira ngo bamwishimeho, hanyuma bamuhagarika hagati y'inkingi. Samsoni abwira umuhungu wari umurandase ati nyobora maze umfatishe ku nkingi zishyigikiye iyi ngoro kugira ngo nzishingikirizeho. Ubwo iyo ngoro yari yuzuye abagabo n'abagore, hakaba kandi n'abatware b'abafilisiti, naho ahitaruye hejuru y'igisenge cy'ingoro hari abagabo n'abagore bagera ku 3,000 bitegerezaga amashyengo ya Samsoni. Samsoni yambaza Uhoraho agira ati ndakwinginze Nyagasani Imana ngo unyibuke maze ungaruremo imbaraga aka kanya, Mana yanjye, kugira ngo nibura rimwe rizima nihorera abafilisiti kubera amaso yanjye. Nuko Samsoni ahera ko afata inkingi 2 zo hagati zari zishyigikiye ingoro arazishingikiriza, imwe ayifatisha ukuboko kw'iburyo indi ukw'ibumoso. Samsoni atera hejuru ati mpfane n'abafilisiti. Hanyuma izo nkingi azihirikisha imbaraga ze zose, ingoro iridukira mu batware b'abafilisiti n'abari bayirimo bose. Abapfuye bahitanywe n'urupfu rwa Samsoni bararuta kure abo yari yarishe mu buzima bwe. Abavandimwe be
n'abo mu nzu ya se barazamuka baramutwara bamushyingura hagati ya soreya na eshitayoli mu mva ya se manowa. Samusoni yabaye umucamanza muri Isiraheli mu gihe cy'imyaka 20. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Samusoni rero arapfuye, ariko yishwe cyane na Dalila, ariko kandi icyo Imana yari yarasezeranye kuri Samusoni kirabaye. Yashakaga kugira ngo ikize Abayisiraheli, ibakize Abafilisiti, kandi birabaye. Gusa Samusoni yaje gucika intege, aziciwe na Dalila wamushakagaho. Wabyumvise ukuntu yakomeje kumwisirisimbaho, Samusoni agashyira amubwiye ibanga rye. Ariko rero umugambi w'Imana wagezweho. Gusa Samusoni iyo aza kwihangana, uwo mugambi w'Imana nawe yari kuwuryaho. Niyo mpamvu rero nkubwira muvandimwe, nuritonde. Sekibi atazakurusha amashyengo, agatuma utarya ku ngoma Imana yateguriye abayikunda, agatuma upfa imburagihe, agatuma upfa mbere y'igihe giteganyijwe, agatuma upfa amasezerano yawe adasohoye. Imana yari yarashyiraho Samusoni kuzahorera Abayisiraheli, akica Abafilisiti, byarabaye, ariko kandi nawe apfana nabo. Ariko ndahamya ko iyo atavuga ibanga rye, Dalila atari kurimenya. Kubw'ibyo rero ntabwo Dalila yari kubasha kujya kumwicisha. Samusoni yari kubica akazabamara, kandi nawe akazarya kuri iyo ngoma yo kwibonera ubwami bw'Imana bumutabara. Niyo mpamvu rero nkubwira muvandimwe, twirinde mu magambo tuvuga, cyakora tubinyarigenge mu birura. Aho turi ni mu birura, ugomba kumenya icyo uvuga, ugomba kumenya uwo ubwira n'icyo umubwira, nk'uko Samusoni yagerageje guhisha Dalila ibanga rye. Biragoye rero kubijyanisha n'ubukristo bwacu bwa buri munsi, kugira ngo tumenye icyo tugomba kuvuga n'icyo tugomba kwitwararika. Nusenga Imana izaguhishurira. Samusoni akaga yagize, urumva yatangiye kuvuga ati nge nakunze. Iwabo baramubwira bati ariko se mwana wacu, wabuze umukobwa wo mu bwoko bwawe ukujya kwihamba muri bariya bantu kose ko batadukunda ko ari abanzi bacu, kuko bari abanzi babo. Ni nko kuba rero uri umusore w'umukristo ukajya kurongora mu bapagani, kuba warabatijwe ukajya kurongora mu bo kwa Nyabingi, biba ari ikibazo gikomeye. Samusoni rero ibyo niyo byakomeje kugenda bimugendaho, atwarwa n'iryo rari rimeze gutyo. Noneho kuzageza ubwo wa mubiri wageze ubwo umunanira, kugeza ubwo nubwo uwakunze amumenera ibanga ry'ubuzima bwe. Muvandimwe nkunda rero, hari ikintu usobanukiwe kuri Samusoni, hari ikintu usobanukiwe kuri Daniyeli, hari ikintu wasobanukiwe kuri Suzana, hari ikintu wasobanukiwe no ku bandi twagiye tuganiraho. Turi mu kuri rero, gerageza nawe kumenya uko uvuga ukuri, ariko kutari ukwimena inda, kutari ukwivamo ngo uvuge byose ubirangize, kuko ukuri ni kwiza, ariko tugomba no kugira ubwenge mu kuvuga ukuri. Kuko Samusoni atamenya ibanga ry'ukuri, ntacyo yari kuba. Samusoni tugiye kumwigira kumenya kuvuga igikwiriye, kuko hari igihe buryo umuntu avuga akavuga byose, ugasanga rero bya bindi byose ntabwo byubatse cyangwa ntabwo byigishije. Nge nakubwiye ngo Yezu yarambwiye ngo nge mbivuga, ariko buriya ntari ibyo ntashobora kukubwira. Nukuri hari ibyo ntajya mvuga, nkubwira ibijyanye n'icyo ngomba kukubwira, ariko ntabwo ubuzima bwanjye bwose nabumara. Hari n'icyo mbwira Yezu nkavuga ni iki cyo ntabwo turi bukivuge, turagica amarenga kandi bigakunda. Ntabwo nakubwira izina rya wa muntu wankoreye bya bindi, sinabikubwira woya. Hari n'amazina mbanza ariko ntashobora kuyakubwira. Kubw'ibyo rero ngiye mbikora mu buryo bw'umutekano wanjye bwite, ariko kandi no kugira ngo n'uwo muntu atava watungwa urutoki kandi atari we kibazo. Ikibazo ni shitani, niyo tugomba kurwanya. Shitani si umuntu rero, ahubwo igira bikoresha bakagaragara nk'ibikoresho byayo. Abo nibo baza kuduca intege, abo nibo baza kudukuramo imbaraga, ariko twebwe tuba dukomeye muri Yezu. Imana yo mu ijuru ni guha umugisha muvandimwe, ugira icyo wiga. Turi kugana muri Bibiliya, turi kuganira tugana mu ijuru, turi kureba igikwiriye ngo aricyo dukora. Imana yo mu ijuru ni kukomeze kugire neza, ikwe haleluya amina, ikwereke yuko iri kumwe nawe, kandi numara kumenya ko uri kumwe n'Imana, nawe uhagarare gitwari. Haleluya, uhagarare gitwari, nutake, nutakira abisi, nubabwira amabanga yawe, ukomere ku ibanga ryawe, kuko hari icyo Imana yashyize muri wowe kizakiza abandi. Imana ni guha umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina.